Nibyo, nta mpamvu yo kongera guhangayitswa n'ubuzima. Reka nkurangire E-Clinic. Dufite muganga w'inzobere ku ndwara zikurikira: avura indwara z'abagore babuze urubyaro cyangwa se ababyaye bigahagarara, avura abagore bafite ikibazo cyo kuribwa mu nda, abagore batagira ubushake bigatuma ingo zabo zihoramo amakimbirane cyangwa se abatagira amavangingo, avura abagore baribwa mu gihe cy'imihango cyangwa se abajya mu mihango ntikame, kunuka mu gitsina cyangwa kwishimagura. Ibi byose agukoraho urikanga. Dufasha kandi tukanageza ku buvuzi abafite ikibazo cyo kuba barahohotewe bagaterwa inda. Akarusho kandi, ku bagabo abavura indwara zikurikira: kutabyara cyangwa kugira intanga zabaye ibihuhwe, indwara zituma akanyabugabo kagenda cyangwa se kakagabanuka, ku bahuye n'ibibazo byo kurogwa, amarozi y'ubwoko bwose, namwe nimuzi. Ndavura indwara z'ibitegano, ibigaburano, ibihuhirano ndetse n'izindi. Ikindi kandi, kubivuza indwara nk'umwijima, amibe, rubagimpande, namwe nimutambuke muze muri E-Clinic. Akarusho, kuba ari imahanga, namwe serivisi zacu tuzibagezaho kuko dukorana na DHL. Ku bindi bisobanuro ushobora kutuvugisha kuri nimero ya telefone ikurikira: 0780926603. Erega roho nzima itura mu mubiri muzima.